Imana yacu ni uruhehemure, Imana yacu ni urwandiko, ni ukuri kw'Imana, Imana yacu ni agahebuzo. Uzi najyaga nicara nkavuga ntubumana, hari umunsi byibuze nzahanaka umushogoro neza neza. Noneho byageraga kuri rucakarara, yahitaga inzibya umutima burundu, noneho umutibikane yoyo ikaza ibinogereza ihuhura ikuraho. None ubu rwose sha nsigaye nshonshomera umuceri, amakaroni hafi aha ngaha nkayayongobeza. Sha Mana, ni ukuri umuntu wese ntuzajya wumva neza wabuze icyo ukora, jya urara murebe Kirisito.